Insigamigani "Arishyura inka ya Nyangara". Iyi ni insigamigani bakunda guca iyo babona umuntu arira ariko nta mpamvu ifatika imuriza. Uyu mugani rero bawuca iyo babonye umwana cyangwa ndetse n'umugore urizwa n'ubusa, akanga guhora. Nibwo bavuga ngo arishyura inka ya Nyangara. Wakomotse rero kuri Nyangara w'Ikibirizi, mu Mayaga n'abana bo mu Mutende mu Nduga, ahahinga mu mwaka w'1700. Uwo mugabo Nyangara rero yariho ku ngoma ya Yuhi Mazimpaka. Yari umugaragu. Ari umugaragu we, akagira abagore n'abana benshi n'ibikumbi by'amatungo. Bukeye ngo mu Rwanda hatera indwara yitwa ruhaha, yica inka nyinshi cyane. Nyangara abonye inka ze zifashwe n'iyo ndwara ya ruhaha, zipfa umusubirizo, akajya azigura imyenda, amasuka n'ihene n'abahinzi. Abonye hasigaye rero ngerere, ajya kwa Mazimpaka ku ijuru rya Kamonyi kumubikira ko inka ze zashize. Nuko Nyangara arazinduka no ku ijuru, asanga Mazimpaka yagiye kuhira inka. Yari yagiye kuzuhira ku ibuga ry'Akarimuryo, hagati ya Kamonyi na Gihinga. Arakomeza amusangayo, bararamukanya. Mazimpaka amubaza amahoro yo ku Mayaga. Nyangara ati: "Ntayo, inka z'Amayaga zamazwe n'indwara ya ruhaha." Mazimpaka ati: "Si Amayaga masa, n'ino ni uko." Amwereka inka ye y'indatwa yitwaga Nyagahoza, ati: "Ntureba uko imeze?" Nyangara ati: "Koko imeze nabi, kandi ibaye kuriya ntiba igikize." Yungamo ati: "Kandi nanjye narinje kukubikira ko inka zanjye zashize, nsigaye nipfumbase rwose." Baruhira inka zikutse, bajyana imuhira. Bakiri mu nzira, Nyangara aramubwira ati: "Nazinduwe no kukubikira inka zawe, none ejo nzataha njye guhamba izasigaye. Nduzi ko ari uguhamba kuko zitakibona abazigura." Mu gitondo aje gusezera, asanga ya nka Nyagahoza yapfuye. Mazimpaka yiyunamiriye mu kababaro kayo. Nyangara atinya kumusezeraho, arasiba. Ubwo Mazimpaka ahamagara Abambogo, abaha inyama, bajyana inyama ngo bazamwishyure abahinzi. Nyagahoza imaze kugurwa, Nyangara abona gusezera ati: "Ndagiye, ndamire n'iby'iwanjye bicika." Asubira iwe i Kibirizi. Agezeyo asanga inka ye y'imbyeyi yapfuye, arayibungira mu Banyamayaga, barayanga kuko bari barahaze inyama z'inka zishwe na ruhaha. Inyama arazibika. Bukeye abona abana benshi baturutse mu Mutende wa Gasoro bajya gusenya inka. Ababaza iwabo, bati: "Iwacu ni mu Mutende wa Gasoro." Nyangara ati: "Uwabaguriza inyama mukazamuhingira." Ubwo kwari ukubashuka kugira ngo azabone urwiyenzo rwo kwishyuza ababyeyi babo mu mwanya wabo, kuko ngo umwana arya inkware, nyina akannya amoya. Abana barishima bati: "Jya kuziduha." Nyangara arabajyana, arazibaha, arabahambirira, barataha. Bageze iwabo, ababyeyi bababaza aho bavanye inyama. Abana bati: "Tuzigurijwe na Nyangara w'Ikibirizi ngo tuzamuhingire." Iwabo bati: "Muzamuhingira buryo ki ko mutaramenya guhinga?" Boyayo, bararya biracwedeka. Ngo haceho iminsi, Nyangara ajya ku Mutende kubaririza iwabo w'abo bana ngo bamwishyure. Aragenda. Arabaririza arahamenya, arababona, arabateranya, arabishyuza. Ba se bati: "Ngaho bajyane ubahe amasuka baguhingire." Abana bumvise ba se babatanze ngo bajye guhingira Nyangara, baraturika bararira. Nyangara arabashorera, bagenda barira inzira yose. Bageze i Kibirizi bahogoye. Bamaze kugerayo, abapfasoni n'ababyeyi bababaza Nyangara bati: "Aba bana wabajijije iki?" Undi ati: "Nabavanye iwabo ngo baze kunyishyura inka yanjye bariye." Baza barira inzira yose. Ababyeyi baramutwama bati: "Bareke, bareke bagende, ibyo ni ubugome." Bati: "Amarira yabo arakwishyuye." Nyangara arabareka banataha, ariko bagenda bakirira. Biba bityo. Inkomoko y'iyo myumvire: umwana urizwa n'ubusa agahogora, bati: "Arishyura inka ya Nyangara yariye." Ndetse n'abagore babibagerekaho, kuko ubwo Nyangara yajyanaga abana barira, ba nyina nabo barize ayo kwarika kubw'agahinda k'urubyaro rwabo. Ya nka ya Mazimpaka nayo rero Abambogo bariye, bakomeza kuyishyura bamuhingira ku ijuru rya Kamonyi. Amaze no gutanga, babashyira urugo rw'umuterekero rukabamo umuja, Abambogo bakamuhingira. Bagejeje mu mwaka w'1927 bigarukiraho. Ubuja Nyangore wari muri urwo rugo rw'umuterekero wa Mazimpaka amaze kurongorwa n'umuhungu witwaga Kabarisa wo mu Marangara, Abambogo bareka kwishyura Nyagahoza, ariko nabyo biracyibukwa. Iyo babonye umuntu ukoreshwa agahato kataretsa, baravuga ngo aracyishyura Nyagahoza. Naho abana bo baracyishyura inka ya Nyangara kuzagera ku mpera y'isi.